Yariye karungu. Yariye karungu cyangwa yarumye karungu ni umugani baca iyo babonye umuntu warakaye yarubiye. Nibwo bavuga ngo ni mu mubise dore yariye karungu. Wakomotse kuri Nyirakamaganza n'umugabo we. Umugabo we ngo yitwaga Karungu, bari batuye mu Rwampara rwa Kigali. Hari ku ngoma z'abami ba kera. Uwo Karungu yaratuye mu Rwampara nyine rwa Kigali, bakaba n'umushumba Rwoma wari warahugiye mu nka gusa. Yabayeho mu gihe cy'Amushoranyambo, ari we witaga Rugarukiramfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'akahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo rero, Rugarukiramfizi yamaze kunanirwa nabi mu Muganza, atura mu Bwanacyambwe, ahitwa ku Gasharu, niho yise Imburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga, ajya kuyaguza mu baturanyi, nuko baramushwishuriza, bakanga kuyamuguriza. Rugarukiramfizi abyumvise ati, ino si inturo, ni Imburabuturo. Ubwo rero izina rifata rityo, n'uyu munsi turahazi ahitwa mu Mburabuturo. Bibaho biratinda, bukeye arapfa. Rugarukiramfizi apfa azize ubusambo bwe, asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we witwaga Nyirabishagari. Icyo gihe yari afite umushumba wabo witwaga Rujakarango. Yapfuye ari umutunzi ukomeye cyane, ariko ubusambo bwe bukanga kumugaragaza nk'umutunzi. Ni nacyo cyatumye apfa asize umushumba we, ariko apfa afite ubutunzi bwinshi. Nuko haciyeho iminsi, wa mushumba wa Rugarukiramfizi nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye nka none, undi agasigara ku rugo. Babikora batyo batyo, ariko bibagora. Bukeye mu Rwampara hakaba umugabo witwaga Karungu. Bamubwira ko Mukarugarukiramfizi ashaka umushumba. Arahaguruka ajya gukeza Mukarugarukiramfizi Imburabuturo. Karungu asaba Nyirakamugore, umugore wa Rugarukiramfizi, kuba umushumba, dore ko yari umushumba w'akahebwe. Nyirakamugore abyumvise arishima, kuko abonye umushumba kandi yari amukennye. Karungu amaze kubona ubuhake, asubira mu Rwampara kuzana umugore we witwaga Nyiraneza. Ariko Karungu ngo yari igisambo kiruta Rugarukiramfizi. Yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo. Abaha nk'incumi z'imbyeyi, ndetse abaha n'imfizi. Karungu amaze kuzishyikira, aha Nyiraneza itegeko ati, ujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'inshyushyu bibe ibyanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu abiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati, dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho. Nyiraneza abyemera atyo, kuko n'ubundi yari yarumiwe. Nuko bukeye Nyiraneza agenderera abandi bakobwa b'Imburabuturo, bayaga iby'abakobwa, abatekerereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Nyiraneza arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka arinikiza, arakama. Zihumuje ajya mu nzu. Umugore aramugaburira, amuhereza indosho ye, ndetse nawe yihindi. Karungu amureba ikijisho, ariko arya ajiginga ku mutima ati, nzaguharika. Hashize igihe gito, Karungu ntiyazuyaza, ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru. Ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagazi. Aramusaba, aramuhabwa, aratebutsa, ndetse baranamushyingira. Nyirakamagazi ageze kwa Karungu, amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'Imburabuturo bamaze kubimenya bati, uyu si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari umugabo we wazutse. Aha bashaka kuvuga Rugarukiramfizi wari igisambo. Nyirakamagaza we yemera amategeko, ariko akajya abirya rwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba andi mayere. Abwira umugore ati, kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje, nibyo bingwa neza. Guhera ubwo umugore yarangiza kurunga, agasanga umugabo we mu nka, akamusigariraho. Undi akamuca ruhinga, nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yataha agakubitwa n'inkuba, akayoberwa uwamuririye ibirunge. Karungu yataha akabura ibiryo, akamutonganya, bakarara ku nkeke. Nuko biba akamenyero. Umugore amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba. Bigeze mu mashoka y'inka, atuma umwana ku mugabo ngo agende amubwire yuko iwabo bamuhuruje ndetse barwaye, ariko yabimubwiraga amubeshya, ahubwo ashaka kureba umuntu waba amurira ibirunge. Umwana amaze kubwira se,
Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge nk'uko yabisanganywe nk'akamenyero. Ageze muhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwarubya rw'ibirunge arohayo. Umugore aramubaza ati ese ubwo uri mu biki? Karungu aramwara aterura urweso arumucinya ku mutwe. Umugore ararakara ararubira, afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru arashikuza, ndetse arongera arashikuza aracira. Nyirakamagaza asiga Karungu yicaye aho ngaho na bya birunge bye. Induru ayiha umunwa, rubanda barahurura basanga Karungu yiyacitse amazuru avirirana n'ibirunge bimurambitse imbere. Inkwekwe bayiha umunwa bati Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuriye amazuru amujije ibirunge yamwibye, kuko n'ubundi bari basanzwe bazi inkuru y'urwo rugo. Kurya Karungu rero bisobanuye kurakara cyane ukarubira. Ngaha aho dusoreje umugani w'uyu munsi, hari abantu benshi bari basanzwe bavuga kurya Karungu, yariye Karungu, ariko batazi mu by'ukuri inkomoko. Turabasaba kugira ngo mujye mukomeza muduhe ibitekerezo, mutubwire umugani twabashakira, kuko ni nayo mpamvu twashyizeho uru rubuga, tujye dukomeza tuganire. Murakoze, tuzongera ubutaha. Nawe bambe kumubano